reka ngushimire na rwo ikaze wowe yo subscribe kuri The Choice Line TV njye nitwa Jayce ubu n'ubukwe bwa Miss murebwayire Irene ndetse n'umusore witwa Eugene umusore wibera mu gihugu cy'u Japani yazaga nyine I Kigali aje gukora ubukwe bwe n'uyu mukobwa yihebeye nitwa Jayce in the Choice Line TV kurikira rero uko byabyifashe ubwo uyu musore witwa Eugene yavaga mu Buyapani aje gukora ubukwe n'uyu mukobwa witwa Missi cyangwa se wabaye Missi murebwayire Irene njye nitwa Jayce turasubira mu biganiro bikurikira ibiganiro nakagaruka nk'ibisanzwe ni kuri The Choice Line TV kula subscribe share like comment ibintu bikomeze kuba neza cyane cyane kabisa kabisa